Ikiganiro tugiye gukora kuri uno munsi ni ukumva yuko iyo umugabo yagupfubije cyangwa umusore yagupfubije, wowe uri umukobwa cyangwa umudamu, ikintu ugomba gukora iyo umugabo yagupfubije cyangwa umudamu, iyo umudamu bamupfubije, ikintu tugiye kwibandaho cyane kurusha ibindi, iyo umudamu bamupfubije umugabo we, ukuntu biba bigenda. Ukuntu rero umugabo wiwe iyo byagenze umudamu yamupfubije, iyo wapfubije umugore wawe ukuntu yitwara. Umugore bapfubije arasuzugura, icyo ni icya mbere mugomba kumenya mwe bagabo cyangwa abakobwa. Umugore bapfubije arasuzugura, umugore bapfubije cya kabiri agira roho mbi, agira umushiha, icyo bita umushiha. Umushiha rero iyo umugore atarangije agira umushiha. Wowe mudamu cyangwa mukobwa, iyo batakurongoye ngo urangize, niho wumva ngo ndumva afite umushiha. Ese uwo mushiha uwukura he kandi uri kumwe n'umugabo, kandi yakurongoye, kandi yakunyajije, ariko ntabwo warangije? Icyo kintu ntabwo mujya mucyitaho. Umugore utarangije cyangwa umukobwa utarangije, icyo kintu ntabwo acyitaho. Twese tugomba kucyitaho. Iyo bakurongoye uri umukobwa nurangize uba ufite umushiha wihutirwa, wumva ufite umushiha utazi ahantu waturutse. Kandi ikindi cya kabiri, iyo umugore batamunyajije arangize, cyangwa batamucumise arangize, yumva igituba nyine kiraruhutse, yumva igituba imishino iraruhutse, ubushyuhe bw'imishino irarangiye, nyine yumve akeneye kurongorwa, akeneye ko bamurongora yuko hashize akanya. Haribeshye. Iyo umugore batamurongoye ngo anyare, umugabo akarangiza mbere ye, bituma umugore agira roho mbi, agira umushiha. Ibyo twita roho mbi ni uguhora ashihurana ibintu atazi. Ariko ikintu tugiye kureba hari ukuntu umugore iyo bamurangije iyo bamurongoye narangize, ibibazo bimubaho, ingaruka zimubaho. Ingaruka zimubaho zose ziratureba, kandi n'umugabo ziramubireba kuko nawe zimukoraho. Iyo warongoye umugore wawe narangize, ingaruka y'umugabo agira, ingaruka y'umugabo agira, imba amazi yajyaga muri dushe agitaha nta mazi abona, ariko imba yateguraga icyayi agitaha ntago bongera kumuha icyayi ku meza, kuko umugore aba afite roho mbi, afite umushiha, kandi ibintu byose biba bimukorera kurangiza utabikoze. Icyo ni ikintu gituma umuntu wese asenya urugo. Iyo urongoye umugabo, ujya urongoye umugore, wowe uri umugabo kurongora umugore ntabashe kurangiza, icyo muratandukana mugasenya urugo. Rero ikintu cya mbere ngiye kubabwira, mugomba kwiga kurongora abagore banyu. Mwe bagabo mugomba kurongora abagore banyu mwese mwese, yaba ari umukobwa, yaba ari umugore, yaba ari umukobwa ugatuma arangiza, yaba ari umugore ugatuma arangiza. Icyo kintu nicyo mugomba kwiga. Mwe bakobwa mugomba gushaka abagabo bagomba kubarongora mukarangiza. Ikibazo dufite muri aka kanya, tujya kuganira ku insanganyamatsiko yanyu mwese mugomba guhora mukunda, mugomba kubasha mukamenya, mugomba kubasha uyu mugore yarangije bigenda gute. Icyo ni cyo kintu tugiye kwiga, iyo umugore arangije bigenda gute. Umugore iyo wamukarishije ukamurongora, ukamucumita, ukamunyaza, iyo bigeze kuri finale yo kunyaza ukuntu bigenda. We mugabo ugomba kumenya ukuntu bigenda. Umugabo yamenye ukuntu yarongoye umugore we akaryoherwa, akamanuka, akagera hepfo ku bitsitsina, akumva aravuze ati yo komeza. Ibyo rero nibyo bituma umugore wawe arangiza. We mugabo utabyitaho cyangwa umugore utabyitaho, ntabwo muzatuma mwubaka neza. Iki ni ikiganiro gituma abagore n'abagabo bubaka, abakobwa n'abashiri bagakundana, kuko iyo murongoranye neza bidufasha yuko mugomba kugumana, kuko nta wundi wakuruta. Ibyo ni ibintu byose bitureba mwebwe nanjye, natwe byose biratureba. We mugore, mugabo, mukobwa, muhungu, ugomba kubikora neza. Rero tugiye kuvuga ku kiganiro cy'ukuntu umukobwa agomba kurongorana n'umusore bikamera neza. Umukobwa n'umusore agomba kwita ku mukobwa neza, umuhungu nawe akita ku mugore neza, n'umukobwa akita ku mugabo neza. Noneho umuhungu yagiye kurongora umugore we, tujye kureba ku b'abantu, tujye kuvuga ku kiganiro cy'abantu bubatse. Abantu bubatse iyo bagiye kurongorana, mugomba kuba muhora murongorana, mugomba kuba mwizeranye, mukundana, mukorana ibintu byose, nta na kimwe kirimo. Ukuntu mugomba kubijyana n'ikindi. Wowe muhungu, Ugomba kubanza ugakarisa umugore wawe, ukamukarisa ukumva yuko ugomba kumuha ikintu cyose akeneye. Umara kumukarisa rero tugiye kugera aho ugomba kumucumita akumva imboro yawe ukuntu imeze neza. Rero ukuntu ugomba kunyaza umugore, wamara kumunyaza akumva imboro yawe, ugomba kwishyiramo gakeya, washyiramo gakeya akumva imboro yawe iri kwinjiramo neza. Iyo yumvishije imboro iri kwinjira mu gituba, umugore arishima. Icyo kintu bidufasha yuko tugomba kubaka. Iyo bidufashije kubaka bituma umugore arangiza. Ikibazo dufite ni ikihe? Ni uko umugabo agomba kurongora umugore we narangiza. Iyo atarangije ingaruka yabyo nibyo tugiye kureba. Uwe mugabo cyangwa umusore mugomba kwiga. Ikintu mugomba kwiga, mugomba gushimisha abagore banyu bakarangiza. Ariko namwe bagore cyangwa abakobwa ntabwo mbibagirwe, nawe ugomba gufasha. Imba warumvishe kino kiganiro, wowe mukobwa cyangwa umugore, ugomba gufasha umugabo wawe kurangiza cyangwa kubasha akurangirize neza. Reka iyo arangije nawe ukarangiza murishima. Ikibazo cya mbere kiza mu bintu iyo utarangije, wowe mugore cyangwa mukobwa, iyo wabimenye ukabona umugabo we ntabyazi cyangwa umugabo umuhungu mukundana ntabwo abyizi, uramufasha. Nicyo kintu cya mbere mugomba kwiga kuri iki kiganiro. Wowe mukobwa ugomba kwiga yuko ugomba gufasha umugabo wawe, nawe umuhungu ugomba kwiga yuko ugomba gufasha umugore wawe cyangwa uwo mugiye gukora imibonano mpuzabitsina ugomba kumufasha. Hari igihe aba atabizi, ntukavuge yuko abantu bose babibonye ikiganiro nkora. Ukuntu bigenda rero, we mugabo ufite umugore mu rugo aragukunda, ufite abana, mufite abana mugomba kurera, ariko ibyo bintu birakenewe. Abantu bose babitekereza yuko mudagomba gukora imibonano mpuzabitsina, mugomba kurongorana, mugomba kunyazana. Ibyo bintu mu rugo birakenewe. Impamvu bikeneye ni iki? Iyo kiganiro tugiye gukora. Noneho iyo uzi kunyaza umugore biramufasha. Iyo umugore utamunyaza, uwo mugabo ntabwo agira ibyishimo. Iyo umugore batamunyaza, nicyo kibazo tugiye kuvuga. Iyo umugore batamunyaza ararakara, akagera ruhumbi, ntiyishime, n'ibiryo byose ariye ntabyishimire, akibaza ati se kugira atari kwishima. Icyishimo cya mbere agomba kumenya ni uko ugomba kumurongora akarangiza. Impamvu umugore agomba kurangiza, ikibazo cya mbere, icya kabiri, icya gatatu, icya kane, icya gatanu, ibyo byose tugiye kubivuga. Icya mbere, iyo umugore atarangije arwara umutwe. Icyo kintu mugombe mukimenye mwe bagabo. Iyo umugore utamurongoye ngo arangize arwara umutwe, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, iyo umugore atarangije ngo arangize nyine ntabwo atuza, ahora afite ruhumbi. Ruhumbi ni iki? Ntabwo mbabwira ruhumbi, ni ukuraka, uburakari. Aba afite uburakari. Iyo agize uburakari akubwira nabi mugatandukana we mugabo. Icya gatatu, iyo umugore adafite yuko wamunyajije, ukamunyaza, ukamuganiriza, ubwo icyo kiganiro cyo kuganira, iyo utamuganirije narangiza nagera ute byose, narangize nanyare nagera ute, ibyo byose icyo ni icya gatatu. Agira uburakari utabasha kubona ku bandi bagore bose. Kandi ino ni icya kane, ntabwo aba ari ubyiteye, ni ibyo byose bimumutera. Iyo ashatse umugabo utazi kunyaza, atazi kurongora, atazi kuganira, ibyo ni bitatu. Icya kane kiza kimeze ute? Ntabwo akeneye kuganira, ntabwo akeneye kurongorwa, nta n'iki, we aba afite uburakari, afite umuganiro. Icya gatandatu cya nyuma, iyo umugore wamurongoye ugakora mariage nubwo utayikora, mugahura gutyo, ukamurongora ukamunyura, ugashamo imisundi igashyuha, ugashamo imboro yawe, ibyo bintu bifasha umugore kugukunda. Rero bagabo basore, ntabwo muri kumenya ukuntu mugomba gufata abagore banyu cyangwa abakobwa banyu, mugomba kubitaho. Icya nyuma kigomba kumera ikindi, kigatuma kimuha ibyishimo, kigatuma yumva yuko muri kumwe. Ugomba kumunyaza, wamunyaza ugacumitsa kandi gake, urabanza ukamuganiriza, umara kumuganiriza kandi ukazamunyaza gahoro, washiramo imboro n'umubabaze ukazamunyaza gahoro. Ibyo bintu biradufasha cyane twese yuko tugomba gukora imibonano mpuzabitsina biduhujije. Iyo uri umukobwa bakakunyaza, bakagucumita, bakumva imibonano yawe iryoshye neza, n'umugabo akishima nawe ukishima, ibyo biradufasha. Turura mu mutwe ntabwo turwara imitwe. Rero icyiza cyo kurongora umugore akanyara, icyiza cyo kurongora umugore yanyara kumva nyine amatembabuzi yiwe bari kuyarongora bagacumita, byose bikaza, ibyo byose biradufasha. Mugomba kumenya yuko abagore banyu mugomba kubashimisha nabo bakishima, kugira badahorana umujinya, badahorana ibyo kurakara, badahorana guhora wumva yuko muri abagabo badashoboye. Abagabo bose barashoboye, uko imboro yose ingana irashoboye. Mugomba kumenya positeri nababwiye mukaza mubikora abagore banyu. None iyo mumenye positeri nababwiye mukabikora abagore banyu, birabafasha gutuma kumenya umugore urangiza. None se umugore urangiza mubibona ute? Umugore iyo yarangije biterwa n'uko yabamenye. Ni kuvuga ubwoko butatu bw'abagore barangiza ukuntu bavuga. Umugore urangiza iyo ugeze aho ariho nyina ari kurongora, aratangira akavuga ngo ha ha, agatangira akamera nk'utaka, nk'umwana mutoya nk'ufite ikibazo, kandi aba yumva uburyohe. Icyo ni icya mbere cy'umugore urangiza mugomba kumenya mwe bagabo. Aratangira ngo ha ha ha, agataka kuko ari kumva imboro iri kugenda igeramo, iri kugeramo. Nawe mugabo ukamufasha aho avuze ngo iri kugeramo ukabyubahiriza. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, noneho aramera nk'uhereye, sheri shira aho ngaho, sheri manuka, sheri tambika, sheri naho ngaho nshaka, aho ndashaka kurangiza. Ukamubwira nawe umugabo wiwe muri kubikora, ukamubwira sheri nyine rangiza, sheri nyine izamuka imanuka, akakubwira ngo manuka azamuka, akaba ari kuzamuka gahoro gahoro. Noneho wazamuka cyane umugore wawe, icyo ni icya kabiri turi kuvuga, umugore wawe mugabo agahita avuga zamuka gahoro, manuka, ndarangije. Iyo ageze aho ngaho uba wakojeje ahantu agomba kurangiza. Ibyo ni icya kabiri mugomba gukora abagore banyu, mukamenya ko barangije, apana kuvuga ngo bararangije mutarangije. Icya gatatu nicyo cya nyuma, wowe umugore wawe iyo wamwatatse ukamukarisa ukamugira ute, ibintu byose ukabimukorera, ukuntu bigenda rero yageze ahantu ho kurangiza, aravuga sheri egeze imbere, sheri uwo ni umugore wawe uri kumurongora cyangwa sheri wawe, ibyo ngibyo azajya avuga, kandi ukumutega amatwi. Icyo kintu cya mbere abagabo bagomba gukora, mutega amatwi kugira ngo atagira uburakari utamurangira. Ako narakara ntabwo mwishima, ako nimubikora akishima biraba byiza. Sheri zamura, arakubwira ati zamura, nawe ukurikiza amategeko uzamure, noneho umwikiza ati sheri naho ndashaka kurangiza, no no no, ahite bigera ahantu ndarangije. Ako ni aka gatatu, umugore wakarangiza, we mugabo nawe nyine ugacunga agiye kurangiza, ageze aho ngaho no no, nawe ugahita urangiza, akumva bwa bushyuhe bw'amasoro yawe, agahita arangiza, mukamera neza, we mugore n'umugabo mukamera neza, mukubaka neza. Murakoze.